Kandi Dirisa nabonye hariya rero ayo magambo ntayakozwe. Bestina abibona ku mugabo mukuru uwashatse ukuruta uburibwe afite ndi kubwumva, agashakana n'umugabo umuruta hafi imyaka 10 na ntabwo uwo mugabo aba akiri kuri ya level yo kumubwira ngo sheri ngo wariye. Ubundi utwo tuntu tw'aba teenager. Kandi Dirisa nabonye hariya rero ayo magambo ntayakozwe. Bestina yashatse uyu mugabo amuruta cyane. Sindi buvuge ko ari ikosa, sindi buvuge ko ari n'ikibazo, ariko aho hari meshe igihombo. Reka mvuge igihombo, reka mvuge igihombo, kuko imitekerereze y'abo bantu babiri iratandukanye. Hano ho rwose reka maramaze nanabyemeze cyo nakashe igihombo cyo esheke amaje kuyigwamo. Iriya stage y'aba teenagers yarayisimbutse kandi iriya yizamuhiga. Emirene na Aisha ndabareba nk'abibwira aba bantu babiri. Aisha nagashobora gukubitirwa muri Canada na wa mugore yanakubitwa, sibyo ndi kuvuga.